tubasha kubona support ahantu henshi hatandukanye. Na buri umwe wese rero uri bujye kuri kwa Panda Film Present, niyo channel turimo kugenda dukoresha muri iyi minsi, araza kurebaho trailer ya Pasapapu yo TV series. Namara kuyibona aze kuza gusigamo comment niba hari support cyangwa se igitekerezo yaza kuza kuduha. Turaza kuvugana nawe, turaba duhari. Ikindi dufite ikirori turimo gutegura mu minsi iri imbere cyo kuroshinga episode ya mbere kwa Pasapapu yo TV series. Aka kanya rero reka turatembereye twikoza ahantu duhura n'icyamamare muri sinema, muri sinema kabisa. Nawe afite byinshi araza kugenda kugezaho, kuko benshi muraza gusanga yena mu muzi, ariko n'abandi muraza kugenda mumenya nyine uwo ari we. Reka tumusuhuze cyane, bite mugabo? Mukomere cyane ba boss banje. Mumeze mutese? Tumeze neza, nta kibazo. Ngaho uratangira wibwira abakunzi b'icyapa TV. Amazina yanjye abanzi cyane bagita Direct Lucky. Dufite amafilime menshi dukora, ayo twakinnye nk'iyitwa Pasapapu yo TV series irimo gutegurwa mu minsi mikeya, kuri 16 izatangira gusohoka ikajya hanze. Dufite iyitwa Imvano Film, agasobanuye nayo twarayikoze. Dufite n'andi mafilimu menshi twakoze, Igihamya series, aho turi kumwe n'abastari batandukanye nk'aba Esperancia, ariko nkaba ndi n'umwanditsi wa filime. Rero ubu ngubu hari byinshi turimo gukora muri iyi minsi. Hari filime zanyu njya ndeba rimwe na rimwe, ngiye mbasha kuzibona nkabona ziratwika. Biriya bintu ubigiramo uruhare rumeze gute wowe? Ngo tuba dufite abajyanama benshi batandukanye, hari abo dukorana nabo, cyane cyane nkangiye gukora mu bintu bijyanye n'inyandiko, mfite abantu bangira inama. Usibye kuba nandika, haba ndi na director, sometimes mba DOP, ariko byose nyine tubishobozwa no kuba tunasenga nyine Imana ikaduha. Yego, urumva rero abantu bakumva neza barumva ko director hano arahari, ashobora kwandikira filime zimeze neza ziryoshye, zirahari rwose. Hanyuma hari abantu mukunda gukorana, bari abantu murahuza abasobanuzi njya numva mu mafilime yanyu, kubageraho bibasaba iki, cyangwa mufite ukuntu muhurira muri team? Dufite icyo bita Loki Entertainment, irimo abasobanuzi, harimo Loki akamo Savimbi. Hari amasezerano twagiranye nabo mu bintu dukoranire, kuko twe filime twandika inyinshi zikinwa mu ndimi z'amahanga, n'Ikinyarwanda, Igiswahili, Icyongereza n'Ikinyarwanda. Rero dukenera kuba haba hari ubusobanuzi kugira ngo ba bandi batumva rwa rurimi rw'Ikinyarwanda bari mu mahanga babashe kuza, kugira ngo nabo basobanukirwe neza bya bintu dukora, buri umwe wese akishikira mu rurimi. Kuba dukorana neza kubageraho ntabwo bigoranye cyane, kuko twarahuye n'abana beza kabisa, turaganira, turahuza. Ni proje ndende isaba n'ubushobozi buhambaye, ariko bigenda gake kuko uko umuntu agenda akura amenyekana cyangwa se akinana n'abandi bantu bamamaye cyane gusumbya. Tubasha kubona support ahantu henshi hatandukanye. Na buri umwe wese rero uri bujye kuri kwa Panda Film Present, niyo channel turimo kugenda dukoresha muri iyi minsi, araza kurebaho trailer ya Pasapapu yo TV series. Namara kuyibona aze kuza gusigamo comment niba hari support cyangwa se igitekerezo yaza kuza kuduha. Turaza kuvugana nawe, turaba duhari. Ikindi dufite ikirori turimo gutegura mu minsi iri imbere cyo kuroshinga episode ya mbere kwa Pasapapu yo TV series. Ubwo ni iyo timu yose muzaba muri kumwe? Yego, turi kumwe na bakinnyi batandukanye, Shiba mu muturanye azaba ahari, Panda Free Presents Family Yos Group izaba ihari, Loki Entertainment tuzaba turi kumwe na Savimbi, n'abandi bakinnyi b'ibyamamare batandukanye nabo tuzaba turi kumwe. Ni ikirori twateguye cyo kuroshinga episode yacu ya mbere kwa Pasapapu yo, ariko tukaba dufite n'isabukuru y'amavuko. Tumaze umwaka dushinze Panda Film Presents, rero tuzaba twizihiza isabukuru y'umuryango wacu.
Okay. Urumva ko rero nimba ukunda izo filime ziryoshye ziri mu ndimi z'amahanga ndetse zinasobanuye n'ibyamamare nka ba Rocky ba Savimbi ubwo nyine uranyarukira kuri Panda Filme Presente aho ngaho kuri channel yabo ya YouTube ubundi nyine byo uryoherwa n'ibyo bakugezaho hanyuma Rocky abo bantu se ko urumva ari ibyamamare cyane bivuze ngo umuntu ashaka kubageraho ushobora kumufasha akunyuzeho wamugezaho wenda kuri Rocky Entertainment Ya biroroshye cyane umpamagaye ukambwira ati ndashaka guhura na Rocky amasaha make yamba nguje nawe icyo ushaka kumubwira mu bijyanye n'akazi cyangwa se na enjoyment ari igihe cyane rwayo birumvikana ariko mu bijyanye n'akazi mugezaho Rocky Savimbi mbese ni Rocky Entertainment yose n'ibindi bikorwa byose bikorerwamo waba uri umuhanzi uririmba waba ukina filme waba ufite ibindi bikorwa bitandukanye imirimo ibyara inyungu business bakakwamamariza guhuza nabo nta kibazo na kimwe okay. Hanyuma director Rocky ubwo bivuze ngo umuntu ufite inzozi zo gukina filime cyangwa se zo gukora projet ya filime ashobora kuba yakenera umuntu umwandikira filime cyangwa se umufasha mu bitekerezo byose byo kugira ngo agere ku cyifuzo cye aho ngaho waba uri tayari kumufasha ya ku muntu ufite igitekerezo cyo muri filime mu bijyanye no kwandika yes cyangwa se gufata inyandiko ya filime yuzuye ayikeneye cyangwa se ashaka gukina nk'umukinnyi bisanzwe byose turahari Panda Film Presence Family turi tsinda rigari cyane dukora turi benshi turi tayari kumufasha ku nzozi ze no ku bitekerezo byacu twamuri inyuma nta kibazo turagufasha okay hanyuma rero tutarasoza icyo kirori cyanyu rero ndumva kikubiyemo byinshi gikubiyemo abastari benshi byamamare ewana ndumva kizaba ari show azaba hari gushya kizabera hehe ikirori kuvuga ngo abantu bazaza bazava kandi itandukanye ariko benshi bari hano muri Kigali ariko hari abantu bazava mu ntara zitandukanye bari cyahoze ari byumba mu majyaruguru Gisenyi Butare Cyangugu na menshi atandukanye mu rwego rwo kurushaho kwegereza abo bantu bazava kure ingendo kugira ngo zitaba nyinshi hano mu mujyi wa Kigali twagishize hano hafi muri Kigali ni hano Kimisagara ahantu hari akabari gashya kitwa Dark niho tuzakorera ayo sabukuru yacu y'amavuko after party nayo tuzayipanga abazaba bari byoshye nyine muri iryo joro tuzayipanga uwo munsi twahageze aho tuzayikorera ariko insanganyamatsiko yacu ni ukungurana ibitekerezo no kurushaho guhuza abanyamuryango kugira ngo noneho turusheho kwagura ibikorwa bya Panda Film Presents n'abandi ba members bose tubafashe mu bikorwa by'iterambere Okay. Ubwo umuntu bakunda cyangwa se wifuza kuza kuba joininga yabigenza ate kuri uwo munsi. Niba bikunda araza gufata nimero zanjye arajya kuri Panda Film Present kuri YouTube channel arebe iyo projet namara kwireba akore comment asigemo nimero ye ndaza kubibona nibidakunda hano nimero nkoresha cyane ni 0780 92 05 72 araza kunyandikira kuri WhatsApp nabwo turaza kumwakira turaza kumubona hanyuma ibindi araza kumenyeshwa igihe arabaza kuza kuba yamaze kumereza ubwo butumwa bumumenyesha ko adukeneye ubufasha cyangwa se akeneye kudufasha mu nkunga iyo ari yo yose yaba afite Okay. Ubwo rero mwamubonye ni director Rocky afite byinshi afite ubumenyi bwinshi mu bijyanye n'amafilime afite abantu bakorana ibyamamare mu mafilime ari abakinnyi ari abaproducer b'amafilime ari abasobanuzi b'amafilime ba Rocky ba Savimbi bose urumva uyu mujama bita Rocky director yabigufashamo ibyo wakenera byose nawe ukazamura impano yawe wenda muri filime ubundi bintu bikagenda bimera neza cyane twebwe twari icyapa TV nge nkaba TZD ubwo nuko tuba dutambutse ibindi nakagaruka ciao thanks Rocky ya turi kumwe murakoze icyapa TV namwe mu following icyapa TV mukore subscribe
kandi na kakazogera ndabizi munakora cyane street ariko ubundi sinzi no buryo duhuye ntabwo napanze guhura nawe muri make ariko nta kibazo kuba uhuye nanjye ukabasha kumvugisha ndabashimiye cyane namwe tubari inyuma nk'icyapa TV turabashigikiye turi kumwe murakoze cyane aha nuko turagutungura tukagucakira nyine ya niko bigenda okay ciao man yeah thank you thank you